Hello traders, nongeye kubaha ikaze kuri Kevin Trader, aho tuzajya turebera byinshi ku bijyanye na Forex trading. Uyu munsi nk'uko ari ku cyumweru tugiye kureba analysis za currency zigiye zitandukanye, harimo Gold, EU hamwe na GU. Turebe se ni iki twazitega next week cyangwa se muri iki cyumweru gishyashya tugiye gutangira, dore ko ari no mu mpera z'ukwezi kwa gatanu. Dutangira analysis zacu tugiye kuzitangira kuri Gold, tuzitangire muri weekly time frame. Impamvu ntangire muri weekly time frame nuko hari major support and resistance ishaka kubereka kuri daily time frame tutari gupfa kubona neza cyangwa tutari gusobanukirwa next week icyo tuzitegura. So dutangiye kuri weekly time frame urabona ko gold iri very bullish cyangwa se iri kujya muri uptrend, aho navuga ko few weeks ago market yari iri muri ranging market navuga ko ari igihe market iba iri ahantu cyangwa se ibiri nko muri zone runaka yabaye stack yananiwe kuba yaha breaking ngo ikomeze cyangwa se ijye hasi. So nkuko mubibona kando iyi week dutambutse yabashije closing above iyi resistance, closing above, hari high chance ko next week tuzongera tukabona bullish side cyangwa se gold isubira muri uptrend, aho next target kuri daily time frame nako weekly time frame izaba kuri iyi week yabayeho. So ahangaha ariko twaza tukabona ko dufitemo strong support, ariko chances zaho zo kugira ngo market yagere ziri very low, ni gusa nari mpfuye kuhamakinga ngo turebe tubashe kumenya strong support dufite kuri weekly time frame. So waza ukareba aha ukabona ko hazaba hari next support anytime kiriya cyumweru market yabasha kugera kuri support, ni ukuvuga ngo next target yacu kuri weekly time frame izaba iri kuri iyi week dufite ahangaha. So impamvu kuri weekly time frame dushyize ahangaha resistance kuri iyi week nuko niyo next target nta yindi highs dufite, so which means ko ariyo highs izaba targeted kuri gold. Ese tukibaza ese gold izabasha kugera ku 350? Hari high chance kuko ubu ngubu iri muri 3,363, hari high chance ko next target izaba kuri iyi 3,430, next target ikahita iba ahangaha. So reka tujye kuri daily time frame turebe se market iri kutubwira iki cyangwa se nizihe opportunities dushobora kuzabona kuwa mbere. So kuri daily time frame urabona ko gold yabashije breaking ino range, navugaga ko last week market niramuka breaking ino range yacu hari high chance ko izakomeza kuzuza ino zone yacu. So hari high chance ko gold izabasha kuzuza ino range kuko nkuko mubizi Donald Trump yatangaje ko agiye gushyiraho imisoro kuri European Union cyangwa se product zivayo ingana na 50%. So which means ko ibyo ngibyo biratuma idolari riba weak, gold ibashe kuba very bullish. Impamvu bigira idolari weak n'ubashize y'imposing izo taxes kuri China na Canada narabisobanure, nuko products for example yakuraga muri Europe ntago America izahita ibasha gutangira gucreatinga products zahaza America ugereranyije n'inzo yakuraga muri Europe. Ni ibintu nimba ari inganda nshyashya bazubaka zizabasha guproducinga izo product zaturuka muri Europe, no kuvuga ngo bizafata igihe. So another example, hari abari bazanaga ibicuruzwa ku isoko ryo muri Amerika biturikije muri Europe, harimo abazaruzinga akazi bananirwe kwa affordinga izo taxes. Nk'urugero nk'abanyamerika bakuraga ibicuruzwa byabo babijyana muri Europe, cyangwa se nimba yarafite nk'abakozi 5 cyangwa se 10, icyo gihe azabagabanya abashyire kuri 3 cyangwa se 4, which means ko ari ibyo byose bigenda bigira ingaruka ku idolari. So example yindi cyangwa se uburyo bundi buri bugufasha kubyumva uburyo bya affecting dolari, cyangwa se twavuga product abazifite ku isoko bazatangira kuzigurisha kuri high price cyangwa se ibiciro bizazamuka. So nimba hari uzi economy azi inflation cyangwa se ibintu bituma inflation ibaho. So katwikomereze turebe nizo opportunities dushobora kuzabona next week. So
kandi yo kuwa mbere dushobora kwibaza izakora iki. Murebye ino kando ya Friday ya closinze iri very bullish cyangwa se iri nini cyane, urangije ina breakinga ino resistance yacu dufite aha ngaha. So kuba ya closinze above this resistance, hari high chance ko kandi yo kuwa mbere izakora retracement cyangwa se izamanuka, izakora pullback igatestinga ino support, yamara kuyitestinga ikahita iflipinga ikaza kuzuza ino zone yacu. So which means ko kuri gold we have to wait for the pullback kuri kandi yo kuwa mbere ikabasha kuba ya creating a week, yamara gu creating a week ikahita iba rejected, ikahita iza kuzuza ino range yacu. So ahangaha ukabona ko dufitemo support kuko urabona hari rejection za candles, wakora na left side ukabona ko hari rejections kuri gold. Tujye hirya uko mbona biri gufata igihe, ariko hariya kuri day time frame candles eshatu iyo zabashije kuba rejected biba ari strong support cyangwa se strong resistance. So reka twigire muri 4 hours turebeho se market iri kutubwira iki. So kuri 4 hours nkuko nari maze kubibabwira muri daily time frame, uje kureba ngaha kuri 4 hours urabona ko biri very clear aho market iri kugenda making a higher high, higher low, higher high, izasika making another higher low kugira ngo ite ikomeza hejuru cyangwa se ikomeze muri uptrend. So gold ikeneye retracement cyangwa se some pullback ko ibasha kongera kugira aha ngaha kugira ngo ibashe gukomeza hejuru, nicyo twarindira kuwa mbere kuri gold. So ariko aha ngaha ndabona ko harimo agasupport kuri 4 hours, reka tukashyire. Impamvu mushyize agasupport, uje ukareba aha urabona rejection, aha urabona rejection, aha urabonamo za rejections, n'aha ukabonamo za rejections, which means ko yari ikenewe. Reka ahubwo tuyihindure kara kugira ngo yerekane ko ari 4 hour time frame. So ubundi tujye muri 1 hour turebe seho market iri kutubwira iki cyangwa iri kutubwira nk'ibyo twabonye muri daily time frame, guhera muri weekly time frame cyangwa se. So dushobora kwibaza gold ni iki izakora kuwa mbere. Kuri 1 hour nkuko mbibona aha ndabonamo akandi ga support, gusa to be honest ntago kari strong, bizaba biri very risky iramutse yerekanye rejection kuri aka ga support. It's better ko warindira ko iza kwerekana rejection aha ngaha. So no kuri 1 hour plan iracyari ya yindi, nuko market ibasha gukora some pullback ikaba ya creating a support aha ngaha cyangwa se aha ngaha, ariko aha bizaba biri very risky. Ahubwo uzarinde nuramuka ubona market imanutse with very small candles atari big candles, biyerekana ko abasellers nta mbaraga bafite. So iramutse imanutse with small candles warindira ko yerekana rejection ukahita utakinga buy yawe, ariko icyiza nuko twarindira kuri support, nibyo byaba biri safe kuko niyo strong dufite even kuri weekly time frame, daily time frame na 4 hour time frame. Urumva ko ariyo strong support ugereranyije n'iyi 1 hour support. So iramutse igeze kuri support nibyo byaba biri very safe kuba watekinga buy yawe. So reka tujye muri 30 minutes turebeho market ni ikiri kutubwira. So kuri 30 minutes plan ni ya indi, nibyo nari maze kubabwira kuri 1 hour. Twahereye muri weekly time frame tubona ko market ikeneye kuba yakora some pullback ikaba yaba rejected kuri support cyangwa se kuri iyi, ariko nkuko nari maze kubabwira kuri iyi biri some risky. Gusa nuramuka ubonye market i-breaking no support with very big candle iri bearish, uzarindire ino next candle kwiba rejected. So kumva ari ibyo ngibyo twategereza kuwa mbere, naho kubibaza breakout ntago bishoboka keretse igihe niyo yayikora byaba biri very risky, keretse igihe market yabasha gucreatinga strong consolidation cyangwa se ranging market muri range, nyuma ikaza gukora breakout kugira ngo ihite ikomeza muri uptrend. Iyo niyo showa yonyine ishoboka breakout yahanga, cyangwa se mu gihe yaramuka ikoze breakout, to be honest gusa byaba biri very risky, igakora breakout closing above, yamara closing above ikamara for test ikaba rejected ikabona gukomeza hejuru, but trust me bizaba biri very risky. So
kumva ari ibyo ngibyo twakitegura kuri gold kuwa mbere, niramuka ibikoze tuzatekinga bayi yacu nta kibazo dufite. So twihuse reka tujye kuri euro USD hamwe na GU, gusa tubanze turebe ese idolari ryo rihagaze rite cyangwa se n'iki riri kuvuga, kugira ngo tubashe kumenya next move ya euro USD hamwe na GU. So kandebe nari na makinze lines kuri okay. Katubere muri 4-hour time frame. So kuri 4-hour time frame urabona ko idolari riri very weak cyangwa se riri kujya muri downtrend, aho riri kugenda ri making a lower low, aho ryagerageje kuri covering ariko rikahita ryongera rikamaking a lower low, lower high, lower low, lower high. So hari high chance ko market izongera ikaza making another higher low, ikahita breaking igakomeza hasi iza muri iyi support. So hari high chance ko idolari rizakomeza rikaza gutesting ino support, kuko twabonye ko riri kugaragaza weakness bitewe na taxes bari gushyira kuri European Union. So katujye kuri euro USD turebeho byifashe bite, turebe n'izi opportunities dushobora kuzabona. Reka duhere muri weekly time frame turebeho byifashe bite muri weekly time frame, cyangwa se niki euro USD iri kutubwira muri weekly time frame. So duhere muri weekly time frame urabona ko market yabashije gukavaringa ino nyuma yo kuba rejected muri support. Urabona ko kando ya last week yabashije gukavaringa ino move yose. So hari high chance ko next candle iza creating a week, yamara creating a week ikahita flippinga igasubira hejuru. Reka tujye muri 24 hours sorry, ubwo ni daily time frame turebeho byifashe bite. Gusa idolari next nako euro USD next week dushobora kuzitegura some bullish side cyangwa se uptrend. So nyuma yo gukora recovery y'iyi move yari yabashije gukora, gusa wavuga ko for now iri muri iyi range ahangaha dufite kuri daily time frame, ariko ukabona ko ya closinze ibashije kuba rejected cyangwa se ibashije gucreating support kuri iyi support twari dufite ahangaha. Ese dushobora kwibaza next candle ya Monday iza breaking ino strong resistance dufite ahangaha cyangwa se izahita yongera imanuka. Hari high chance ko izakomeza muri uptrend, gusa ikaba yaza gutestinga 50% iyi candle yo kuwa gatanu, kuko murambabwira ko iyo dufite big candle haba hari high chance ko kando y'umunsi ukurikiyeho iri buze gutestinga hafi yayo kugira ngo ibashe kuba rejected ikomeze hejuru. So which means ko kuwa mbere dushobora kuzabona idolari ryongera rikamanuka rikaba rejected kuri iyi support, rikahita ribona gukomeza kugira ngo rize kuzuza ino range yacu dufite ahangaha. So ahangaha wareba kuri daily time frame ukabona ko hari resistance, urabona ko market yabaye rejected, aho iba rejected. Twajya na left side tukabona ko harimo izindi rejection mo ahangaha. So niyo mpamvu hariya twashyizeho support, n'ahangaha dushyiraho next support, gusa I don't think ko market kuwa mbere yahagera, gusa twayishyizeho kugira ngo mubashe kubona next target dufite igihe yaba ibreakinze ino support. So muri 4 hours naho market yacu urabona ko iri muri uptrend, aho iri kugenda making higher high, higher low, higher high, ishobora kuzaza ku making another higher low ikahita iba rejected kugira ngo ikomeze hejuru. So nk'uko twabibonye muri daily time frame, kuko hari strong resistance, hari high chance ko market ishobora kuzaba rejected kugira ngo ize gutesting no support ite ikomeza hejuru. So urabona ko na support twagiye duca kuri daily time frame ziri very valid, ahubwo reka twigire muri 1 hour turebeho market iratubwira icyo. So kuri 1 hour ariko reka tureke kuyadjustinga, reka tuyirekere hariya kuko ndabona iri very valid. So
navuga ko kuri 1 hour ndebye neza ndabona ko Euro USD iri muri iyi ranging market. Kugira ngo tubashe kubona buy nuko market yabasha kongera kumanuka ikaba yaba rejected kuri support cyangwa se kuri iyi ngiyi, ariko iyi ngiyi bishobora kuba biri risky kuko ntabwo twavuga ko iri very strong nk'iyi ngiyi. Iri ahangaha niyo iri very strong kuko urabona ko ari resistance yahindutse support. Hari high chance ko market ishobora kuza kongera gutestinga ino support, gusa nuramuka ubonye market imanutse kuri iyi support with the small candles ziri bearish, hari high chance ko yaba rejected kuri support ikabona gukomeza hejuru, kuko iyo tubonye small candles ziri kumanuka cyangwa se ziri kuzamuka biba byerekana ko nta volume rihari. Nimba iri kuzamuka icyo gihe aba buyers baba nta ngufu bafite, iyo ari small candles, ariko yamanuka ari small candles ikerekana ko bearish side ntaba sellers nta mbaraga bafite. Reka tujye muri 30 minutes turebe niki twarindira kuri Euro USD. So kuri Euro USD byaba beta ikoze pullback ikaba rejected kuri support cyangwa se kuri iyi ngiyi, ariko niramuka ikoze na breakout with a strong candle iri bullish, you have to wait ko imanuka for retest, yamara gukora retest ikaba rejected ikabona gukomeza hejuru. Icyo gihe byaba biri safe. N'indi option dufite kuri Euro USD niyo trade twabasha gufata, ariko ukabona ko hari strong resistance. Ese market iza rejecting no resistance imanuke iza gutesting no support cyangwa se iyi ngiyi, cyangwa se izakora breakout imanuke itesting no support. So we have to wait and see. Gusa ni ukuvuga ngo dufite amahirwe atatu, imwe muri yo niramuka ikunze tuzabona trade kuri Euro USD. So reka tujye no kuri GU turebeho bimeze bite, n'iki market iri kutubwira, n'izo opportunities dushobora kubona ku wa mbere. Reka tujye muri weekly time frame. Nk'uko izindi zose twagiye tujya muri weekly time frame, it's better iyo ari muri weekend ugahera analysis zawe muri weekly time frame, birafasha cyane ubasha kumenya next move y'icyumweru tugiye gutangira. So kuri weekly time frame urabona ko GU iri very bullish cyangwa se iri kujya muri uptrend, aho iri kugenda making a higher high, higher low, higher high, ishobora kuzaza ku making another higher low ikahita iba rejected kugira ngo ikomeze hejuru. Urabona ino big candle ahangaha twavuga ko ari nko muri hafi yayo, hari high chance ko market yaza creating a wick ikahita flipping ikaba rejected. So kuri weekly time frame aha turabona ko dufitemo strong support nako resistance, naho tukabona ko dufite indi resistance. Reka twigire muri daily time frame turebeho byifashe bite, iki market iri kutubwira. So dutangire muri weekly time frame urabona ko market yabashije gukora breakout iyi resistance twari dufite with very big candle iri bullish, which means ko kuwa mbere hari high chance ko tuzabona some bullish side, ariko reka nk'ibisanzwe tumaking half candle iyi ngiyi twerekana ko market ishobora kuza kongera kwa testinga kugira ngo ibashe gukomeza muri uptrend. So ushobora kwibaza kuwa mbere ese bizagenda gute. Kuwa mbere hari high chance ko kuri daily time frame kandi yo kuwa mbere izaza creating a week, yamara creating a week ikahita flippinga kugira ngo ize gutestinga ino weekly resistance. So kuwa mbere tuzizera some bullish side, gusa kuri daily time frame ndabona ko market ikeneye gukora some pullback ikaba yatesting no support cyangwa se iyi ngiyi kugira ngo ibone uko ikomeza hejuru. Wenda naho reka dushyiramo support, gusa bifite amahirwe make ko market yahagera. So reka twigire muri 4 hours turebeho byifashe bite. So kuri 4 hours urabona ko market iri very bullish, ariko nkuko nari imaze kubabwira muri day time frame ikeneye kuba yakora some pullback cyangwa se correction y'iyi move imaze gukora ikaba rejected kugira ngo ibashe gukomeza hejuru. So support and resistance twaciye muri daily time frame ziri very valid, ahubwo reka twigire muri 1 hour
turebeho byifashe bite n'iki market iri kutubwira. So muri 1 hour urabibona ko zino candles ziri kujya muri uptrend, ziri very weak cyangwa se ziri very small, which means ko there is no high volume kugira ngo market ibashe gukomeza hejuru. So which means ko ikeneye byibuze kuba yakora some pullback kugira ngo testing no support, ubundi imare ibe rejected ikomeze hejuru. Reka tujye na muri 30 minutes turebe ko byifashe bite, turebe se n'iki market iri kutubwira cyangwa se n'iki izakora kuwa mbere, n'izo opportunities dushobora kubona. Tujye kuri left side turebeho bimeze bite. So kuri left side mbonye nta data zihari, which means ko byaba byiza market kuwa mbere iramutse ikoze some pullback, yamara gukora pullback ikaba rejected kugira ngo ikomeze ize kuzuza ino range. So ananga dufitemo support, gusa ntabwo to be honest iri very strong ku buryo navuga ngo muzarindire yerekane rejection kuri support. It's better if you wait ko igera ahangaha, gusa iramutse igeze ikerekana rejection, to be honest ntabwo byaba biri safe buy. So ndikumva ari ibyo ngibyo twategereza kuwa mbere tukareba se market n'iki izakora, ni izi opportunities ishobora kuzaduha. So ndikumva ari ibyo ngibyo twakitegura coming week kuri EU, gold hamwe na GU. So thank you so much, have a nice weekend.